Irango turebye mu bice bitandukanye by'igihugu uko ibijyanye na COVID-19 bihagaze. Niyo mpamvu muri studio twakiriye Minisitiri w'ubuzima Dr Ngamije Daniel nyakuwa minister tubahaye ikaze. Urakoze. Amezi atatu arashize mu Rwanda humvikanye inkuru ya COVID-19 hagaragaye umuntu wa mbere. Twasubiza amaso inyuma urugendo rw'amezi atatu mwarusobanura mute? Murakoze. N'urugendo rwagaragayemo ibintu bitandukanye kuva ku murwayi wa mbere wabonetse mu gihugu tariki 14 z'ukwezi kwa gatatu. Icyaje kugaragara cya mbere nuko abarwayi itsinda rya mbere ry'abarwayi ryaturukaga hanze y'igihugu na abantu bari batahutse mu gihe gahunda yaguma mu rugo ku gihugu hose yari imaze kwemezwa ku tariki 2021 z'ukwezi kwa gatatu. Iryo tsinda rero ryagaragayemo abantu bari baturutse za Dubai ni Buraya n'ahandi hose twaryitaga itsinda ry'abagenzi bari batashye mu gihugu. Tugerageza gukurikirana abo bahuye nabo bose turabasuzuma turabavura igihe kiragera imibare itangira kugabanuka ku bari bagaragayeho uburwayi. Hakurikiye itsinda ryaje kwitwa iry'abashoferi b'amakamyo yava mu bihugu bitandukanye agemuye ibintu mu gihugu. Iryo tsinda naryo twararikurikiranye kuko twari tuzi aho rituruka dukora n'ubundi bushakashatsi cyane cyane aho bari abantu bakunda kugenda bahagarara uvuye Rusumo cyangwa se Nyagatare ka Gitumbo kagera Kigali ukomeza ndetse na Rusizi na Rubavu. Turabasuzuma dusuzuma aho hantu bakunda guhagarara aho barira aho bafata icyo kunywa cyangwa ibindi bikorwa by'ibanze bakora. Tubona nta burwayi bagiye bahasiga nabo twabitayeho imibare nanone irongera itangira kugabanuka tugira icyizere ku bintu bigiye kujya mu buryo ari nacyo cyatumye gahunda ya guma mu rugo isa n'abadohora gato ku bikorwa bimwe na bimwe byongera kwemerwa gukorwa bikorwa mu byiciro bibiri murabyibuka icyiciro cya nyuma cyaje kuba mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu. Ubu rero icyo gihe nibwo haje itsinda rya gatatu rikomeye rya Rusizi ari ryo umwihariko nuko ryagaragaje ko icyorezo cyari kimaze kugera ku ntera yo gukwirakwira mu baturage mu mirenge ine muri kare ya karere bigaragara kandi ko ari ingaruka z'intege nkeya zabaye mu gushyira mu bikorwa amabwiriza ajyanye no kwita ku bantu bakekwaho kugira ibyago byo kwandura indwara kubera imirimo bakora. Ndashaka kuvuga abacuruzi bambukaga bakajya hakurya mu gihugu cy'abaturanyi bakagaruka ariko ntibashyirwe aho bagomba kuba, ahubwo ukasanga abacuruzi abashoferi b'amamodoka batwara za sima nabo bagenda bakagera Bugarama hasi muri Simerwa bakongera bakazamuka. Izo ntege nke rero nizo zabyaye iri tsinda ry'abarwayi ba Rusizi. Ubundi tukaba turi kubikurikirana hafi ureba urabibona mu mibare itandukanye dutanga buri mugoroba ko turi kubona abantu batari benshi cyane nk'uko byari bimeze mu byumweru bitatu bishize hariya muri Rusizi. Ubu ikigezweho navuga nti n'udutsinda duto dutoya twagaragaye mu mujyi wa Kigali tuganisha muri gahunda ya guma mu rugo mu mirenge itatu yo muri uyu mujyi wa Kigali cyane cyane mu midugudu yatwo igeze mu midugudu ya iyo mirenge itatu igeze kuri itanu. Ubu niho ingufu nyinshi ziri mu gukurikirana abagaragayeho ubwandu muri iyo midugudu igeze kuri itanu. Tukaba dufite icyizere ko hari imwe muri iyo midugudu bigaragara yuko nta barwayi tukibonamo cyangwa se mu gice cy'iyo midugudu imwe, ku buryo bishobora gutuma nitumara kunoza neza imibare tukayiganiraho na Minaloc. Hari imidugudu itatu ibishobora kuvanwa mu kato, umwe igice cy'umwe nacyo kikavanwa mu kato hagasigara ikindi, kubera yuko icyo kindi icyo gice ni umudugudu ubangikanye n'umudugudu wa Kamabuye na Zuba hariya muri Nyenyeri. Uwo mudugudu rero ushobora wo igice kimwe kuguma muri guma mu rugo ikindi gice kigasubukurwa. Muri make n'urwo rugendo twagize ariko ubwo ni igice kimwe mvuze cy'uburwayi ko bwari buhagaze, ariko harimo n'ibindi byakozwe nko kubaka ubushobozi bwo gusuzuma guhugura abakozi
gutuma uyu munsi wa none cyane cyane nk'ibyo gusoma nari mvuze tuva muri Kigali aho twasuzumiraga bwa mbere ubu tukaba dusuzumira mu bitaro bitanu mu gihugu Kirehe Nyagatare Ruhengeri no Gisenyi ndetse Rwamagana na Gihundwe tukongeraho n'iri laboratoire nkuru y'igihugu no kuvuga dufite ahantu hatandatu dushobora gusuzumiraho buri aburwayi n'intera ishimije tumaze kugeraho inadufasha kwitegura ku bindi byemezo byagiye bifatwa bizatuma tugomba kuba dufite ubushobozi buhagije mu minsi iri imbere kugira ngo dusuzume abaza batugana aho hose wenda hagiye hashyirwaho kugira ngo hasuzumirwe abafite COVID-19 ni kimwe kugira ibikorwa remezo ubushobozi bwo gupima bitewe n'umubare w'abagomba gupimwa bwo buhagaze bute ubushobozi burahari twatangiye dusuzuma abantu 300 ku munsi kwezi kwa gatatu hagati ubu tugeze aho dushobora gusuzuma abantu 300 ku munsi no kuvuga ko twakubye hafi inshuro 10 ubushobozi bwo gusuzuma dushobora no kubwongera ikibazo ni ibikoresho bitari ku isoko bitari kuboneka ku isoko kubera yuko ababisaba ni benshi ari ibyuma bipima ari n'ibipimo dukoresha muri ibyo byuma urwose usanga ku isoko kiracyari ikibazo kuko ibihugu byinshi iyi ndwara iri ku isi hose ababikeneye ni benshi ababikora ntabwo bashowe gutuma ibyo twese dukeneye tubibonera icyarimwe usanga rero tujya nko ku murongo w'abategereje kubibona ariko kuva ku bantu 300 ku munsi twapimaga tukaba tugeze ku 300 nibaza ko ari intera ishimishije tumaze kugira yatewe intambwe nziza hanyuma tugarutse inyuma gato ku bijyanye n'imibare mutangaza buri mugoroba ku munsi w'ejo mwatangaje 59 umuntu yakwibaza benshi barabo muri Kigali yakwibaza ko ari abaturutse cyane cyane muri bya bice biri mu kato kugeza ubu biri muri guma mu rugo oya harimo mu bantu 59 twatangaje ejo harimo 49 bo muri Kigali muri abo 49 39 nabo nabagaragaye ahitwa Gikondo mu kigo bashyiramwo urubyiruko tuba dutegura kujyana mu kigo bahugurirwamo za Nyamagabe 39 muri bo bagaragaye ubu burwayi abandi 10 na abantu batandukanye bamwe bafite uruhare mu kucunga umutekano wabo n'abandi bahakora umubare rero munini ugizwe nabo ngabo n'urwo rubyiruko ruba rwaje muri icyo kigo ruturutse ahantu hatandukanye mu by'ukuri ntiwavuga ngo naba bose bavuye muri Kigali hari n'aba bamaze iminsi mike binjiye muri Kigali ariko baturutse mu gihugu ku buryo turi gukurikirana amakuru umwe ku wundi kugira ngo tumenye ngo ese uyu muntu yavuye hehe ese yaba yaraje ari muzima kandurira hariya nabyo birashoboka turanabikeka ko bishoboka cyane ikigaragara nuko hari ingamba zafashwe kugira ngo sinaho gusa icyo kibazo cyari cyagaragaye ejo hariya Gikondo no kwa kabuga naho mu minsi ishize naho hari hagaragaye icyo kibazo hari hagaragaye n'ikindi nk'icyo ngicyo muri Kirehe no muri Ngoma karere ka Ngoma so muri rusange twasanze hari ingamba zafashwe ya mbere nuko abantu bavuye mu baturage muri rusange ku mpamvu zitandukanye bagafatwa mbere yuko bajya muri aho bagomba muri gereza bakunda kwita kasho ni kasho bazajya babanza bashyirwe ahantu nka transition site bategererezamo mu gihe gitoya kugira ngo tubasuzume tumenye ko nta n'umwe urwaye muri bo tubone noneho kubavanga na bagenzi babo nabo tuzaba twasuzumye mu gihe bategereje gukora urugendo rwo kubajyana niba nk'urwo rubyiruko kubajyana mu bigo ngororamuco cyangwa se ibigo bahugurirwamo bitari muri Kigali ikindi nuko no muri rusange turaza kongera ibyo bigo dufatikanyije n'izindi nzego birumvikana nabo bireba cyane kongera ubushobozi bw'aho bakirirwa kugira ngo abantu bo kuba ari benshi bacucitse ahantu hamwe ibyo biri gukorwaho ikindi ni ukongera ingufu mu kwirinda ubu burwayi mu bantu batandukanye babitaho baba abapolisi cyangwa se izindi nzego z'umutekano zikurikirana abo bantu twese turashyiramo izindi ngufu kugira ngo abantu birinde kwandura cyane cyane abakora mu nzego z'umutekano
kuko umwe muri bo yanduye yanduza bagenzi be bajya kureba abantu bafunzwe bakabanduza cyangwa se ufunzwe akandura akaba yakwanduza abinzego z'umutekano ugasanga bibaye uruhererekanye. Ngo rero twafashe ingamba zo kugira ngo turebe ukuntu twagabanya aho ibyago byo kwandura byaturuka ha mu bashinzwe umutekano cyangwa se muri abo ngabo bafunzwe muri biriya bigo. Nyakubahwa Minisitiri, wenda tunagana ku musozo, hari ingingo ikomeye kongera kufungura ikirere, indege zikaza mu Rwanda, izo mu Rwanda zikajya hanze. Ni nabyo abantu bagize impungenge cyane ko umuntu wa mbere wagaragayeho COVID-19 araturutse hanze. Hari izihe ngamba ziza gufatwa kugira ngo kurekura iki cyiciro bitaza kongera gukongeza? Nibyo wabivuze, abantu bafite impungenge kandi zifite ishingiro, ariko tugomba kubamariza impungenge kuko hari ingamba zafashwe kugira ngo ugiye gufata urugendo aza mu Rwanda hari ibyo agomba kubahiriza. Icya mbere, agomba kwisuzumisha amasaha 72 COVID mu gihugu arimo, ndetse icyo gisubizo yabonye dufite aho azajya cyohereza kugira ngo tumenye ngo umuntu ugiye kuza nta burwayi afite. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko mu gihe ageze inahangaha tuzajya tumumarana amasaha 24 kugira ngo tumusuzume tumuhe igisubizo twemeze kuwo muntu koko nta burwayi afite. Niba nta burwayi afite akomeze urugendo rwe, ariko tunamuhe amabwiriza yandi y'ukuntu agomba kugumya kwirinda. Ibyo rero biratanga icyizere ko ntago bizaba bimeze nk'igihe ubushize murabyibuka ko abo bantu twavuze bavaga iburasirazuba bwo hagati cyangwa iburaya twabapimaga gusa umuriro. Icyo gihe n'icyorezo abantu batarasobanukirwa neza imiterere yacyo, twabapimaga umuriro biza kugaragara ko umuntu ashobora no gutambuka nta muriro afite kandi yanduye. Ubu rero turavuga tuti mwese muraje mufite aho mugomba kujya, tubanze tubasuzume turebe niba mudafite uburwayi mubone kujya mu miryango yanyu. Murumva rero yuko ingamba zirahari, turi kongera ubushobozi kugira ngo bazabashe gusuzumwa kandi babone ibisubizo ku gihe. Twumva bizafasha, bizanatuma twirinda ko twabona irindi tsinda ry'abandi bagenzi. Tugomba kuzirikana ko iyi ndwara itazashira vuba, ntago tuzafungura ikirere uko nta murwayi n'umwe wongeye kugaragara ku butaka bw'u Rwanda, ntago bishoboka. Burya indwara za virus urebe nyinshi tubanye ahangaha ni nkeya cyane zavanywe ku isi, ari ya sida, ari iyo ibicurane, hari n'izindi virus usanga abantu babana nazo igihe kiragira abantu bakabana nazo, ahubwo bagomba kwirinda kugira ngo abanduye bo kubera umuzigo umuryango nyarwanda muri rusange, ndetse cyane cyane inzego z'ubuzima kubera ko babaye benshi barimo n'abarembye tunanirwe kubitaho, ariko hari umubare tugomba kwirinda kurenza, tukagomba gucungira hafi kugira ngo tugire bake bashoboka tubasha kwitaho neza kandi ku gihe, ari nacyo ituma turafungura ariko dufata ingamba zo kugira ngo ibintu bitaturenga. Minisitiri, wenda dusoreza aha gusa amasaha 72 mbere y'uko aza na 24 muzamarana, nta n'iminsi nta icyumweru kinageze kandi mwagaragaje ko igaragara nyuma y'iminsi wenda 14 ntashobora kuza yararwaye, ariko muri uko kumupima ko igihe kidahagije akaza n'ubundi ayifite. Uko iminsi itambuka niko tugenda tureba n'abandi twagiye dushyira muri gahunda ya kwa kundi abantu bajyaga baza bagaca ku mipaka itandukanye n'iyo ku butaka, tukabashyira muri ziriya site z'umuhezo tukabahezaho iminsi 14. Twagiye tureba abantu twasuzumaga ku munsi wa mbere tukamukorera igipimo cya mbere, tukazongera kumukorera ikindi nyuma y'iminsi 14 nicyo muribuka ko ariko twabanje, nyuma tuza kubigabanya tugira iminsi 7. Icyaje kugaragara nuko kandi umuntu aranabibona mu nyandiko zitandukanye z'abahanga bakurikirana indwara ku isi, nuko umuntu agaragaza ibimenyetso ndetse niyo bitanabonetse ibimenyetso ariko mu mubiri we virusi iriyongera ku buryo yabasha gusuzumwa n'amahirwe menshi yo kuyibona cyane ariko mu minsi ya mbere 7. Ni ukuvuga ngo mu minsi 7 uyifite akenshi ntabwo ajya duca iruhande, turamubona. Nuko bimeze, anacyo ituma tuvuga tuti
yisuzumishe amasaha 72 imbere y'ukwaza urumva ni iminsi itatu ageze mu gihugu bukebwa turamusuzumye urumva turacyari muri kirya gipimo aho uvuga uti iriya minsi 2 3 4 5 7 ya mbere usuzumye umuntu ufite uburwayi hafi jana kwijana niba ufite urabona tubashimire koze cyane minisitiri w'ubuzima Dr Ngamije Daniel.